Ikipe ya Rutsiro. Iyi tombora ukuntu yagenze, amakipe yose yatomboye. Amagaju yaje aratombora, AS Kigali iraza iratombora, AS Muhanga, City Boy, Intare, Musanze na Nyanza zose ziraza ziratombora, habura igwa kuri Rayon Sport. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport yasigaye mu gakangara, bivuga ngo agapapuro kari kanditseho Rayon Sport kasigaye mu gakangara, niko gapapuro kasigayemo konyine. Bivuze ngo byahise bihura n'uko Rutsiro ariyo yari isigaye itaragira ute, itaratombora. Mbibutsa ko iyi tombora yabaye bahamagaraga ikipe ngo ijye gutombora, ikipe zari zitondetse par alphabet. Urumva ko Rutsiro niyo yari iri inyuma, niyo yari ifite alphabet ya nyuma. Bivuga ngo Rutsiro rero navuga ko nimba ari amahirwe yagize, alphabet yayo yatumye igira umwaku, none andi makipe yose agatombora Rayon Sport igasigara, Rutsiro igatombora Rayon Sport. Muri ubwo buryo ntabwo namenya ngo ese ni iki cyabayeho, ni amahirwe se kuri Rutsiro, ni amahirwe se kuri Rayon Sport, kuba andi makipe yose yatombowe, Rayon Sport yigasigara mu gakangara idatombowe, kuba andi makipe ya afite za alphabet ziri imbere yahamagawe akaza agatombora udupapuro twayo, Rutsiro yo ntihamagarwe kubera ko ifite alphabet ya nyuma. Ni ukuvuga ngo ni tombora ku ruhande rumwe yagenze neza cyane rwose. Dushimira n'abantu bashinzwe komisiyo y'amarushanwa muri FERWAFA, rwose babyitwayemo neza. Ni tombora yabaye mu mucyo, ni tombora yabaye neza. Akaba rero ari uko bihagaze.